aho umwami Ruganzu Akarere ka Rulindo ni kamwe mu turere dutanu tugize intara y'Amajyaruguru, akaba kari ku buso bwa kilometero kari 537, gafite ibirenge 17, ariyo Base, Burega, Ushuki, Buyoga, Cyinzuzi, Cyungo, Kinihira, Kisaro, Masoro, Mbogo, Murambi, Ngoma, Harabana, Rukozo, Rusiga, Shyorongi ndetse na Tumba. Abaturage b'aka karere ni abaturage barenga 287,381, bakaba batuye ku bucucike bwa kilometero kare 537. Aka karere ka Rulindo kandi gahana imbibi n'uturere dutanu aritwo Nyarugenge, Gasabo, Gicumbi, Burera, Gakenke ndetse na Kamonyi. Ubukungu bw'aka karere ahanini bushingiye ku buhinzi n'ubworozi. Ni akarere gafite ibikorwa nyaburanga birimo ikigo ndangamurage giherereye mu murenge wa Rusiga ahitwa ku kirenge cya Ruganzu, aho umwami Ruganzu wa kabiri Nduri yakandagije ikirenge kikayishushanya. Muri icyo kigo kandi hamurikirwamo ibikorwa bitandukanye bigaragaza umuco wo hambere mu gihe cy'ubwami ndetse n'imihango yakorwaga muri icyo gihe. Ruganzu wa kabiri Nduri yabaye umwami mu Rwanda kuva mu 1510 kugeza 1543. Mu karere ka Rulindo kandi wasanga amahoteli meza ndetse n'andi mazu acumbikiramo abantu ku buryo uharaye ararahumeye ku mwuka mwiza ndetse agataha yifuza kuzahagaruka. Akarere ka Rulindo kandi gafite ibikorwa bizanira igihugu amadovize birimo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, inganda esheshatu zitunganya kawa. Ibyo byose kandi bikiyongeraho n'igihingwa cya stevia gihingwa mu murenge wa Ngoma. Hari kandi na stade abatuye muri aka karere bidagaduriramo. Ibirenze kuri ibi, ishusho nyayo ubudasa bw'akarere ka Rulindo ni kuri wa gatanu tariki ya 10 Nyakanga umwaka 2020, n'umuyobozi w'akarere ka Rulindo Bwana Kayiranga Emmanuel muri studio za BTN TV kuva isaa moya kugera isaa mbiri z'umugoroba. Ni mucikwe. Tubasuhuze kandi tubifurize umugoroba mwiza nshuti bakunzi ba BTN TV. Nizera ko abadukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu mukomeje kugubwa neza, hari abadukurikiye kandi muri hanze y'u Rwanda, namwe tubifurize umugoroba mwiza. Muradukurikira kuri shene ya 388, aho ni kuri Canal Plus. Muradukurikira kandi kuri Star Times kuri shene 106, mukadukurikirana kandi kuri satellite kuri shene ya 782. Ndetse rero nabirusha mu ko ikiganiro ni isura ya karere ka Rulindo nkuko muri kubona ku maskrini yanyu. Muratwihanganira gato kuri iyo minota irenzeho, turaza kugerana ku isaha 2 zuzuye neza. Turi kumwe n'umutumirwa waturutse mu karere ka Rulindo, ni n'umuyobozi w'aka karere nkuko mwabibonye muri icyo kirango cyangwa se uko twabagezagaho mu ncamake, akaba rugiye kudufasha kureba muri make isura y'aka karere ka Rulindo. Na karere gaherere mu majyaruguru y'u Rwanda nkuko byavuzwe, na karere kandi kabamo ibikorwa byinshi bitandukanye, harimo ubuhinzi, hari ubworozi, hari ibijyanye n'ubuvuzi, hari ibijyanye kandi n'ibikorwa remezo ndetse n'ibindi bitandukanye biganisha ku iterambere ry'ubukungu bw'aka karere ka Rulindo. Reka rero nge sinabyishoboza ahubwo umwanya munini nze kuba umuyobozi w'aka karere, reka mbaze mbahe ikaze muri studio za BTN TV. Mwiriwe neza. Mwiriwe neza namwe. Murahita mwibwira abadukurikiye, hanyuma muhite mwino duha muri make ishusho y'akarere ka Rulindo muyobora. Nkuko bivuze, najya mbanze nshimire BTN TV kuba yaduhaye umwanya wo kuza muri studio kugira ngo tuganire na batwumva cyane cyane abanyarulindo. Amazina rero ni Kayiranga Emmanuel, nkaba ndi umuyobozi w'akarere ka Rulindo. Nkaba nishimiye kubagezaho akarere ka Rulindo mu magambo make, ariko akarere ka Rulindo ubundi nk'uko mwana bivuze kaba mu ntara y'Amajyaruguru, kakaba kari hano rwose mu marembo y'umurwa mukuru wa Kigali. Tukaba duhana imbibi n'akarere ka Nyarugenge, akarere ka Gasabo two mu mujyi wa Kigali, tugahana imbibi n'akarere ka Kamonyi ko mu majyepfo, akarere ka Gicumbi n'akarere ka Gakenke ndetse na Burera byo mu ntara y'Amajyaruguru. Ni akarere k'imisozi miremire, akaba ari akarere gafite ubucucike bwinshi kuko dufite kilometero kare zigera kuri 566 dutuyeho.
Tukaba tugifite abaturage 337 muri bo 51% kw'ijana akaba ari abagore, 49% akaba ari abagabo. Akaba ari akarere k'ubuhinzi n'ubworozi. Tukaba duhinga cyane ibihingwa byoherezwa mu mahanga ndetse n'imboga. Yuvuze akarere ka Rulindo buri imboga ziribwa hano muri Kigali nyinshi zerera hano Rulindo. Tukaba duhinga ibihingwa ikawa, icyayi, stevia, tangawizi, urusenda n'ibindi turi kugenda tugerageza bishya byitwa chia seed n'ibindi. Ubworozi bwo rero ubuhinzi bundi bwo ni ibisanzwe, ni ibyo kurya bisanzwe. Hanyuma ubworozi ni amatungo magufi, inka n'ibindi, ariko cyane cyane buriya Rulindo izwi korora inkoko cyane cyane. Ibindi rero byaranga akarere ka Rulindo ni umwihariko kuko ari akarere nubwo ari akarere k'icyaro ariko mu by'ukuri kari hafi ya Kigali, kuko iyo uvuye hariya ku karere ku cyicaro gikuru hariya kugera hano i Kigali ni ibirometero bitari byinshi, ibirometero bigera muri 40. Urumva rero ni hafi. Ikindi kagabanyijeho imihanda ya kaburimbo, iyo ujya Gicumbi uhita mu karere ka Rulindo, iyo ujya mu majyaruguru unyura ujya mu za Musanze unyura mu karere ka Rulindo naho ni kaburimbo. Ubu noneho by'akarusho kuva kuri basugera Gicumbi naho ni kaburimbo. Nk'uko ubyumva rero turagenda tujya mu iterambere twibohora by'ukuri, kuko urumva dukishijwe na kaburimbo. Mu minsi izaza umunsi hazaba hakozwe umuhanda wa Nyacyonga Mukoto ukagera hariya Mukoto, bizaba mu by'ukuri ari byende bavuga ngo ni byiza hafi akarere kose kazaba bifite kaburimbo. So magambo make numvaga ari ibyo ngibyo ibindi twakomeza kuganira. Urakoze cyane. Ni Kayiranga Emmanuel ni umuyobozi w'akarere ka Rulindo, niwe turi kumwe turimo turareba isura y'aka karere. Reka tubanze twifashishe amashusho gato tuhere ku bikorwa remezo n'abanyarwanda byinshi ku banga bw'ibyuma batwerekaga. Reka Trezor namfashe ku banga bw'ibyuma dufashe turebe kuri ayo mashusho agiye atandukanye ku bikorwa byinshi by'akarere ka Rulindo. Reka duhere ku bijyanye n'ibikorwa remezo. Mwari muvuze imihanda, ariko mutubwire muri iki gihe cyose gishize imyaka 26 u Rwanda rwibuhoye, mwari muri ku kihe kigero, mugeze ku kihe? Tuve ku mashanyarazi turebe no mu miturire muri rusange, dore ko akarere gafite imisozi navuga miremire, imiturire ishobora kuba inagoye. Imiturire iragoye nk'uko bivuga, ariko turebye u Rwanda igihugu urugendo tumaze gukora, nk'iyo urebye icyo nashima mu karere ka Rulindo, nta hantu washaka kujya ngo nanirwe kuhagera bitewe n'ikibazo cy'umuhanda. Icyo cyo navuga ko twagikemuye ahatari kaburimbo n'umuhanda w'ibitaka. Nubwo tugira imisozi miremire ariko tugerageza kuyifata neza, ariko tuzanakomeza. Ibyo rero ntago byahozeho, ntago byapfuye kwikora, ni imishinga yagiye ikorwa ku buryo mbere ntago bavuga ko kagendwaga. Iyo ugiye mu bikorwa remezo nk'uko bivuze, amashanyarazi byo byari inzozi, usibye kubona nk'aho wenda twari dufite hariya kuri sitasiyo y'amashanyarazi, ariko amashanyarazi yagendaga agaca hejuru abaturage. Ariko ubu ngubu ni urona ko twenda kugera, tujye kugera kuri 50%. Ni intambwe itari ntoya, ariko twizeye ko 2024 mu by'ukuri tuzaba twageze ku 100%. Ariko iyo ugereranyije n'imyaka ishize 2026, ubundi twari kuri 0.5%, nta na rimwe yari irimo. Mu mazi duhagaze neza cyane, tugeze ku ngo kuri 98%, ku buryo umwaka w'ingengo y'imari utangiye twumva ko 2012 rwose tuzaba turi ku 100%. Ikiba gisigaye aba ari ukugenda dutunganya ibyaba byagize ikibazo. Umbajije rero uti mwavuye he? Ni ukuva muri za 2010-2020, ku buryo nta baturage bagerwaho n'amazi meza urebye n'iriya misozi yacu. Ni ibintu bikomeye. Ibindi rero ni amashuri, amashuri rwose buri murenge hari ibigo bya secondaire, turimo kubaka n'ibindi bikomeye by'amashuri y'ubumenyingiro, haba Kisaro, haba ishuri rikomeye ry'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hano Masoro, ku buryo ari amashuri meza ameze neza. Ibindi ni nko mu buzima ubungubu buri murenge wese ufite ikigo nderabuzima uko ari 17, usibye wenda umurenge wa Kinzuzi, kandi nawe imiterere yaho harimo za poste de sante, ku buryo iyo batagiye ku kigo nderabuzima kimwe bajya ku kindi. Ibitaro, dufite ibitaro bibiri,
mbere nibyari n'icyari gihari cyarutongo bitaro byari bihari byarutongo byiberaga hani masoro kandi masoro ni hano hafi nyacyonga kuburyo ubona nta kintu byafashaga abaturage ibindi rero nk'imiturire nk'uko wabivuze ntago byoroshye ariko turagerageza tumaze kugera hafi kuri 55 dutura mu midugudu mbere rero ubwo none nta nuwatekerezaga iby'imiturire nta wabyitagaho kuburyo ubona ko nibura hari intambwe nziza ubibishanye mbona byarakozwe kuburyo nibura umuturage ajya gutura avuga ati ndatura hanga igisigaye no kugenda dushyiramo ibikorwa remezo by'ibanze ariko mu byukuri turi gutera intambwe iva kure dufite aho tugeze ibindi wenda no kurengera abatishoboye nkuko umuntu bitemberamo bireba abatishoboye sige tubakira amazi akomeye kuburyo tutekereza ko tutazahora twubakira abantu ahubwo abantu bose tuba tuvuga ngo ni urubatsi inzu ntoya niyubake nk'iyo tishowe dusigaye dufite imidugudu myiza cyane ku buryo ubona ari byiza bacaniwe bafite amazi ukabona ko ari ibintu byo kwishimira iriya midugudu iherereye iriya midugudu hari uherereye aho bita budakiranya hari muri Kinzuzi hari uherereye muri Buyoga hari hafi y'ahantu dufite damu nini yo kuhira yuhira kuri hegitari 1,100 turimo kubyaza umusaruro hari n'undi mudugudu tujuje hano ishyoronge aho biti bugaragara ni umudugudu mwiza cyane ahandi rero ni yagiye y'abaturage isanzwe nabo bagiye bubaka ariko imeze neza buriya nk'iyo ugeze ahantu bita mu kinini ni ahantu abaturage bo bonyine twaciyemo imihanda buraza barubaka ariko ngo byaretse kuba umudugudu ubu ni umujyi hanyuma turebye ku bijyanye n'umusaruro wende turaza kureba ku by'amasoko mufite ariko mutubwire ku masoko ahari n'umusaruro uva muri bwa buhinzi uburyo ujyanwa ku masoko ese hari amahunikiro bimeze gute ku bijyanye n'ubuhinzi ariko tuze kubihuza n'umusaruro uvamo imihanda niba yarakozwe ukabona aho unyura byibura uragenda ukabona ngo ugeze ku isoko gutya buriya Rulindo kuba turi hafi ya Kigali twarashubijwe iyo utari hafi ya Kigali yari hafi y'Igicumbi Igicumbi buriya naho henda kuba nk'umujyi hariya mu mujyi za Kisaro hirya gato kugira Musanze ntabwo ari kure iyo rero harimo nizo kaburimbo mu byukuri nta kibazo cy'isoko twagira niyo tutakubaka isoko biba byoroshye ko umuturage ibiryo yejeje yashyira no ku muhanda abantu bakaza akabitwara ariko wenda ntago twarindiriye ngo tubirekere gutyo gusa ubundi buriya hari amasoko twubatse atandukanye yandi amenyero y'abaturage ya kera yandi dusakara ariko ubu ngubu ngira ngo isoko rya Rusine ryaruzuye n'urukuta rwigeze kugira ikibazo nirwo rukuta rwa mbere rukomeye hari dufite twabonye rwubatse ku buryo nk'ari isoko ni isoko ryiza none ku buryo bizareka kurema isoko rya indi rya rimwe mu cyumweru ahubwo rikajya rirema igihe cyose ariko n'andi masoko hirya no hino arubakiye ni menshi ntago yavuga ngo yarangize cyo kora turagenda twubaka tuganisha nko kuko rira rya Rusine ryubatse tukareka kuvuga ngo twashinze ibyuma turasakara gusa turapavoma ahubwo umuntu akaba yakora isoko ririmo ibintu byari byo byose nk'uko ari yabimeze hanyuma tujye ku bijyanye n'ubwo mwari wabikomoje ku bijyanye n'ubuhinzi ndetse n'ubworozi ariko abantu bashobora kumenya igihingwa by'umwihariko twabonye biri mu karere muyobora muri rusange ubuhinzi bwo bumeze gute ubuhinzi nk'uko nabivuze akarere ka Rulindo umwihariko wako buriya no guhinga ibyoherezwa mu mahanga nyuma yo guhinga wenda ibihingwa abaturage bakoresha ingandura rugo ni bisanzwe ni ibigori turabihinga ku bwinshi ni ibishyimbo ni ingano n'urutoki ushobora kubona hirya no hino ariko tugahinga n'imboga cyane duhinga imboga cyane hano muri iyi mirenge yegereye Kigali zano za Ngoma za Shyorongi za Mbogo ni imboga nyinshi cyane tuhahinga nyuma y'ibyo guhinga iby'imboga budushyize imbere guhinga ibihingwa byoherezwa mu mahanga mu karere ka Rulindo dufite uruganda rw'icyayi rwa Sorwate hari n'ubuhinzi bw'icyayi bwiza hari na guest house abashobora kuza sibyo ko ubu ngubu kubera covid ntago bari kuhasura ariko bagiramo na guest house ni kawa turayihinga ku bwinshi kandi kawa yacu burya ryoha kubera imisozi miremire no kuyihinga neza tugahinga ibihingwa nka stevia stevia ni igihingwa kivamo isukari n'umuntu urwaye diyabete ashobora gukoresha ubu twejeje tangawizi mu gihugu cy'u Rwanda ntegeze ko ariho hantu ha mbere heze tangawizi hariya mu Muyanza aho tufite icyuzi dam yakozwe
ndetse turi guhinga n'ibindi bihingwa bitandukanye ari kitwa chia seed n'ibindi turi kugenda tuzana ku buryo hari umwihariko ibindi ni urusenda turi kuzana abashoramari benshi bari guhinga urusenda kandi buri urusenda ni gihingwa nacyo kitamenyerewe mu gihugu cy'u Rwanda ku buryo nabyo tubonamo opportunity nziza magambo make nubwo buhinzi dukora ibindi rero ni ugushaka inganda zitunganya nko kubivuga umusaruro ibyo bihingwa bihingwa nk'ibigori bitunganywa mu nganda zitandukanye dufite imbuto zera muri Rulindo kugira ngo entreprise nyirangarama zitaguze zindi zizi Kigali hano ku buryo usanga mu byukuri bitworoheye kubona isoko ry'ibyo duhinga ibyo reka tubijyanishe hamwe n'ubworozi Uworozi nkuko nabivuze buri inka gahunda yagira inka munyarwanda yafashije abaturage ndetse no kuvugurura cyane buri kitwa icyororo usanzwe mbere mu myaka 2026 ishize mbere ubworozi ndibwari ubworozi bw'inka za zindi twita ngo z'amahembe ariko ubu ngwasigaye ari inka nziza ku buryo ni inka za kijyambere za zindi zitanga umukamo tubikesha ubuyobozi bwiza kuri ubona ari byiza abaturage barakama ukabona nk'umuturage ashobora kama litiro 15 ku munsi umwe mu gihe imbere bakamaga kigozi ukabona rero bitworoheye haba kuyashyira mu makaragiro ndetse andi dufite amamodoka azakayazana hano I Kigali ikindi n'ubworozi abantu batazi bw'inkoko abenshi buri aba inkoko ari ukuntu bazisuzugura ariko ushaka kureba ubworozi bw'inkoko azagere mu kinini azasanga ko inkoko ari ikintu cyiza iyo turebye nko mu kinini honyine arimo inkoko zigera mu bihumbi hafi 60 zaborozi nka bagera muri 7 banini n'abandi bato batoborora 200-300 ku buryo nko mu cyumweru dushobora kubona amagi agera mu bihumbi za 250 gutyo kumva ko ari amagi menshi kandi ubwo izo nyizo nizo tuba twafasha ari benshi ariko ubundi hirya no hino naho n'ubworozi buteye imbere ikindi n'ubworozi bw'ingurube nabwo abantu batangiye kubwitabira dufite n'uruganda rukoramo za sosiso za jambo n'ibindi hari ishyorongerura hari ubwo rero iyo abantu borora bafite naho bakorera kuzinyuza mu nganda biba byoroshye magabo make ubworozi twibandaho n'inka n'ayo matungo magufi kandi bifasha abaturage cyane hari byagaragaye cyane ku mashusho kuri badukurikiye ndashobora kwibaza na amateka akomeye na amateka atoroshye iyo bageze yahitwa ku kirenge bati ku kirenge cya Ruganzu mutunyira mu gatoya hari uburyo hanatunganijwe se mu gihe uretse izina umugabizi za COVID-19 hari abashobora kubasura ni kimwe bikura ba mukerarugendo barahasura kuko buriya akarere intara y'amajyaruguru cyangwa se muri rusange kiriya gice cyerekera amajyaruguru kujyana burengerazuba za Rubavu twariceye turatekereza nk'akarere turabuta ariko uyu muhanda nta mpamvu yo kugira ngo umuntu ave I Kigali agende ari ndagera ahantu hambere ahagarara ni Musanze abanza guhagarara kuri Nyirangarama mbere na mbere ari ku Nyirangarama usibye kwitunganya gufata wenda icyo yarya n'icyo yanywa turabuta ariko birakwiye akarere tukagaragaza umuco tatubwira kuti ntangagi dufite hano Rulindo ariko dufite ubukerarugendo bwashingira ku muco niyo mpamvu twahise dutekereza gushyiraho kiriya kigo kugira ngo gisobanure amateka y'igihugu cyacu nk'uko bivuga rero kirasurwa tubita ku kirenge cya Ruganzu kandi icyo kirenge muri iyi minsi tuzakimurika nacyo nuko hazi indwara twari twakoranye na mize y'igihugu n'ikirenge cyari cyaragiye bubara kiduhaye ku buryo mu minsi mike tuzakimurika ibindi rero tuhamurikira ni umuco nyarwanda uko abantu kera babagaho nkuko ubibona rero haba n'abanyamahanga bahasura ariko n'abanyarwanda bakeneye kubasura kugira ngo bamenye umuco wacu bamenye uko u Rwanda rwagiye rwaguka bamenye imigenzo n'imiziririzo yabagaho bamenye ibyitwa kubandwa nubwo bamwe babyita ngo ni ibishitani ariko niho gutekereza ngo ubukirisitu butaraza ese abantu ubundi babagaho bate kuko hari igihe tuyabeshya ubukirisitu bumaze imyaka 100 n'indi mikeya ariko se mbere y'aho abantu ntago basengaga ni ngombwa kugira ngo tubyereke abantu cyane cyane abakiri batoya kugira ngo babikurane ariko ikindi hariho naho bagurira icyo nakwita impano shaka ufite umuntu utazi ibintu wenda nk'agaseke ari mu mahanga
wamugurira imitako kandi ya kinyarwanda iriho intore iriho ubukorikori butandukanye inyamaswa iki hariya naho ushobora kuhagurira iyo tumaze kureba rero mu mibare ubundi twararebwa tugasanga nibura ntago tubura abantu nka 70-80 bashobora kuhasura mu kwezi ukabona ko igikenewe cyane atari n'amafaranga dushaka cyane ahubwo ari ukugira ngo nabo bantu bamenye umuco wacu ariko tunabakerereze niba ari bamukerarugendo niba yari kumara iminsi ibiri mu gihugu agashyiramo karasura na hariya ubwo birumvikana ko ashaka gupanga kwamara iminsi itatu cyangwa ine bitewe n'ibintu bitandukanye yagiye asura gusa kiriya kigo kiracyafite urugendo runini kuko twifuza ko ubundi umuntu ahageze azajya abanza kujya asura akarere yicaye muri iriya nyubako hari ibyo tugitunganya hirya no hino kuko ntagare biriya byonyine hari aho bita ngabitsinze abanyoro aho abanyarwanda batsindiye abanyoro twumva naho hatushaka kuhatunganya mu murenge wa hariya wa Kinzuzi ku buryo tuhatunganya ariko waba utanagiyeyo ukaba wabirebera hariya kuri screen ukafungura ukabireba n'ahandi hatandukanye ibiti by'Imana hariya ibiti bushoki byose ubusa umuntu akajya agenda birebera aho ngaho ariko igice cya mbere buriya ni kiriya cyuzuye mufite ariko n'ahantu bita Kinihira Kinihira naho hari amateka navuga nakomeye aho ntabwo umuhateganya harahari ku nzu y'umutware bita karya bwite n'ubu ngo birahari hari munsi y'ibitaro bya Kinihira turimo kuyibungabunga tudatakaje umwimerere wayo umuntu arahagera akahasura kare ukuntu kera yari imeze nigeze kuyishyira kuri Twitter abantu barambwira ngo ndabeshya ntabwo ari umwe ari umutware karya bwite ngo siyo pura ngo ubwo yere yarayitekereje ate ariko ni inzu nziza ariko igikomeye si n'inzu no kuhigira nayo mateka ndetse n'ibikoresha abantu bakoreshaga bihari iyo hageze uhita ubona ko gutaka imigongo ari umwihariko w'abanyarwanda kuko nk'intebe twasanze zirimo zose ziharaza imigongo ku buryo ubona aba ari ibintu byiza kandi zose ubona wagira ngo ziracyari nshya n'ibindi bintu bitandukanye umuntu azajya ahigira ahageze nabyo tubifite muri gahunda kandi uzajya ahagera ntabwo ari ibyo byonyine azajya areba ahubwo azajya anyurana za mushongi aho bacuriraga amasuka avuye mu Butare bisobanurirwe aze gusoreza muri guest house ya Sorwate yasura n'icyayi buryo icyayo niyo kiri mu murima cyaba gisa neza n'ahantu ushobora kwicara ugatekereza rwose imishinga ubundi ikagenda yimanura Meya mwavuze byinshi bitandukanye uyu ni n'umwanya wo kugira ngo kandi mube mwasubiza n'abaturage ku bibazo baba bafite hari ibyo baratugije ati muzatoreza ubuyobozi gutya na gutya mwagarutse ku rusenda nibyo rurahingwa ariko hari bamwe sinzi niba baca muri rumwe bagakoresha abashoramari cyangwa se barwemeza mu bagakoresha abaturage banyu muyobora ariko ugasanga ntibabera amafaranga igihe abaturage bati hari n'inkuru twakoze yakozwe ejo basaba bati mutubarize umuyobozi w'akarere adukurikiranire bajye baduhembera iminsi twakoze ati batujye mu makenzi na 3 reka tubaze tubereke abo baturage na mugire impungenge mu bamara tereze urukwanga bw'ibyuma badufasha bamwe mu baturage batuye mu karere ka Rulindo ni mu majyaruguru y'u Rwanda by'umwihariko abo mu murenge wa Buyoga bakora akazi k'ubuhinzi mu gishanga cya Buyoga aho bahinga urusenda bakomeje gutabaza baravuga ko babayeho mu buzima bugoye nyuma y'uko bakora ntibishyurwe ndetse ngo bakaba batazi n'umukoresho wabo iki gifatwa nk'igitangaza ariya mu rusenda rwo hakurya ariko twakorayo none ubu batinze kutwambura baratwambura hari burundu mumaze amezi angahe batarabishyura amezi batwishyuye muri bo harimo amakenzeni abiri ariko noneho urumva ku muntu bahengiye n'ibice bibiri hari ibice bibiri biriyo nanone nta munsenda ntago batwishyura inzara iratwishe ntwareba ni kuntu imirima bayijyanye bigatera agahinda ikibazo gihari ni uko damu bya damu byo ni ibisanzwe n'amajyambere turayabona ariko hari ikibazo cyabongamiye abaturage ariko ku ruhare rwanjye wenda ariko nivugiye ku ruhare rwanjye ariko n'abandi bibonamo ikibazo gihari mushoramari araza imirima akayifata bakayihinga nkatwe abaturage twahavukiye niyidutunze nta kintu tubona nta kintu batwemerewe cyangwa kuduha cy'ubukode cy'ubutaka ikibazo cyabayeho ni abakora epfiriya ku Gatare mu Rusenda ubwo ngo bagiye babambura se babahembera igihe ubwo icyo kibazo kiriyo ari umushoramari mukorera yitwa nde yambaye ntago tumunsi
nta nubwo tumubona nta nubwo tuzi niba duhemye twahembewe hariya tubona wajyana sako hari wahafashe ariko nubwo wahafashe abaturage ntabwo yari yabishura icyo kibazo dufite umushoramari bakomeza basaba ubuyobozi bw'inzego z'ibanze muri aka gace kubakorera ubuvugizi bakaba babasha kuba bakwishyurwa dore ko ngo imibereho ituma itamera neza ndetse no kugira ngo batange ubwisungane mu kwivuza bikaba ari ingume kuko kugeza ubu bavuga ko ntayo baratanga basaba ubuyobozi nuko bagomba kuko ubu nta kintu turarye ubutaka barabujyanye babujya nta kiguzi baduhaye nta niki none ubu ngubu urabona ko nta niki n'umwana arimo kurira amatsinda urabona ko aca ibintu kandi niyo tugamije mituweli iraca ibintu nk'ubu urabona narwaye amenyo iyo ngira mituweli mba nakwivuza ariko ubu nta mituweli ngira baduhembe neza turakorera ubusa bazaduhembe tubone mituweli ubundi twivuze rusange nose ko imirimo bajyanye tukaba tudateze kongera kuyisubizwa tuzabigikore ngo iki agombye kuza nk'umushoramari akaza nk'uko abashaka gukoresha aya mazi bazanye ya damu akaza tukumvikana ku butaka bwacu agakodesha tukabona amafaranga adutunga kuko nibwo bwari budutunze mu gihe aba baturage batangaje ibi ubuyobozi bw'akarere bugize icyo butangaza twabibagezeho mu nkuru yacu itaha ni inkuru ya Rimingabo nziza mu ijwi rya Serese na Yurisho Moko BTN TV Irurindo Okay Meya kugira ngo mwabumvise abaturage bati nibyo twabonye imirimo ariko umushoramari bati ntitunamuzi ari giye duhaga amafaranga kuri saka ariko ikenze ndimwe ebyiri zirashize wenda bashobora kuba batarabigije kiriya kibazo sinzi namunazi wenda mu mushoramari mu bihuze n'uburyo mituweli ihagaze kuko urabona abaturage nicyo kibafasha kugira mituweli irusheho kugenda neza barusheho gutanga mituweli Okay murakoze nkuko bivuga hariya ni mu Muyanza ubundi buriya Muyanza iyo tuvuze Muyanza ni hagati y'umurenge wa Buyoga Burega ndetse na Ntarabana n'ahantu hari igishanga ariko hakajya n'igice cy'umusozi nk'uko wabibonye rero twahubatse ku bufatanye na Minagri damu nini cyane ubundi niyo ya mbere mu Rwanda igomba kuhira ku buso bwa hegitari 100,000 haba ubwo mu gishanga ndetse n'ubw'umusozi ni ibikorwa remezo bihenze kuko buriya bigera muri miliyari hafi 20 biba bije gufasha bariya abaturage kugira ngo mu by'ukuri bahindure uko bahingaga tudahinga tureba imvura gusa rero nk'uko wabivugaga buriya hariya mu Muyanza dutangiye twahashyize imbaraga ku buryo twifuza ko abafatanyabikorwa uko baza tugahindura ubuhinzi ntari amazi ntazaje kuhira wenda ibihingwa bisanzwe ibijumba habe hahinga ibikoko ibihingwa bizana amafaranga kugeza ubu dufitemo abashoramari bagera kuri 17 ariko bakora ku rugero rutandukanye dufitemo ibihingwa bitandukanye buriya n'ubuhinga urusenda ntabwo ari gashora famu gusa hari n'abandi cyo kora umwihariko wa gashora famu nuko ari ukorera ku butaka bunini ariko abandi mu by'ukuri bo bakora neza tangawizi bakora neza hari ni ikibazo gitoya cyabayeho batinda guhembwa nk'uko bivuga n'ejo nari ndiyo bari abaturage twagiye tuganira kandi barabyumvise barabyihanganira ntabwo ari ubwa mbere tujyayo hariho n'abavuga ko wenda batamuzi iyo kampani twa gashora famu ifitemo abagoronome bagera muri mu 10 n'abandi bahoramo niyo abayobozi bayo bataje mu by'ukuri abagoronome babahari ariko igikomeye nta nubwo ari ubuyobozi kuza ngo barebane gusa igikomeye ni ukubaha amafaranga nk'uko rero bivuga ubu ngubu wenda bari bamaze amakenze n'abiri badahembwa ariko tuvugana n'umushoramari no muri iyi minsi ishize twari turi kumwe mu nama twereka ibintu byamutumye bimutinza kugira ngo mu by'ukuri akomeze ahembe kuko buriya ibikorwa yahashyize birahenze cyane nawe kuko iyo urebye ingemwe yakoze nizitera kuri hegitari 250 yari amaze gutera muri hegitari 180 kandi buriya batabizi ikiro cy'urusenda kigura 1,600,000 kuza rero ukazana hari ibiro bigera muri 50 ukabyinaza aba ari amafaranga menshi cyane andi nayo yagiye atangira abahemba ariko burya umushinga yose minini nk'iri hari igihe hazamo ikibazo ariko ntekereza ko nibigenda neza iki cyumweru bashobora kuba babona amafaranga ubuzima bugakomeza
wenda mituri bihagaze gute mu karere muyobora ubwisungane mu kwivuza uyu mwaka washize turi kuri 89 n'ibice 9 ku ijana ariko ubu ngubu twari tugeze kuri 44 ku ijana byumvikana neko tukiri hasi kuko nibwo tugitangira umwaka ariko ubundi twifuza ko bagumye ko bageze ku ijana ku ijana reka tujye ku bijyanye na message nawe ndebe gatoya ariko umwe mu baturyo bashije bati uriya muhanda wabahuza na Nyarugenge uca mu nzovu ati nyabuneka Rulindo nabo ngo bazabona kaburimbo ngo bawunyotewe ngira ngo na Nyarugenge nayo ntabwira yishyiramo ariko ubundi muri gahunda uriya muhanda ugomba kuzajya mu kaburimbo gusa wenda ntabwo navuga ngo ni nonaha kuko amafaranga bari amafaranga hariho hirya no hino hakeneye gukorwa ariko amaherezo hagomba kuzajya mu kaburimbo hari ibijyanye n'ibitaro cyangwa se ubuvuzi mwabikomojeho Trezor dufashe kubanga bw'ibyuma hari inkuru ijyanye n'ibitaro twakorera mugenzi wacu Janvier Semigabo dukurikire tere hanyuma umuyobozi agira icyo atubwira Nyuma y'imyaka 26 Rwanda rwibuhuye hamwe namwe bakaba bakomeje kwerekana ibyagezweho mu iterambere ry'ibikorwa remezo Ni nyuma y'impungenge zagiye zitangwa na bamwe abaturage bo mu kagari ka Butangamundu mu umurenge wa Burega ho mu kerere ka Rulindo zuko barakoraga urugendo rurerure bajya kwivuza ndetse na bamwe bakajya barembera mu nzira none ubu ibyishimo ni byose ngo kuko ubu bamaze kubona ivuriro ry'ikigo nderabuzima cya Burega ngo aho umuntu abona serivisi z'ubuvuzi mu gihe kitarenze isaha akaba yasubiye mu mirimo ye ngo mu gihe mbere wamaraga umunsi wagiye kwivuza ndetse byana n'imbuga utahawe serivisi kubera kuhagera ukererewe abo ni umwe mu baturage baganiye na BTN TV bishimira ko kuri ubu ubuzima bugenda neza kuko mbere ubundi byaratugoraga tujya ikiyanza tukajya nko mu muyanza habaga ari kure ariko ngo turashima kuko batwegereje ivuriro hafi ubundi twakoreshaga na nk'urugendo rw'isaha n'igice ku gikiyanza akaba ugeze ugasanga wenda hari serivisi mbi bikaba ngombwa kuvuga ko uzajya mu muyanza wajya mu muyanza ukakoresha amasaha abiri hafi atatu ariko ngo turashima leta umwe kuko yatwegereje ivuriro hafi ubu tukaba twumva nta kibazo urebye ni nziza nta kintu twakosoraho bakomerezaho aho bagereshe babyarira hano bakabyara neza ntane impanuka zagiye zikunze kwaba cyane cyane twishimira n'iterambere tumaze kugeraho imibere n'ibigo byacu nderabuzima twarebahoye twarishimye cyane umurenge wa Burega icyo naje kwena n'ubundi nari ndwaye ngo barebe uko bimeze mu buzima bwanjye mfite nari mfite inda Ku ruhande rw'ababyeyi batwite bo bakomeza bavuga ko banishimira na serivisi nziza bari guhabwa z'imiti kuko bitandukanye n'uko byaba bimeze hambere icyo byakenewe no kurundi batwubakiye ahangaha ahagana hepfo twe kwivuriza agasirisi twabonaga ubuhumekero ariko ubu turashima yuko tubona ubuhumekero nta kibazo bakatwakira neza kijyanye n'imiti iyo tishatse turayibona dufite serivisi nziza nta kibazo abaturage bavuga ko aya mavuriro yakubako no mu bindi bice bitandukanye ngo kubera ko udafite ubuvuzi hafi n'amazi meza iterambere ryaba ari nk'inzozi kuri buri muturage Janvier Kamanzi Semigabo BTN TV mu karere ka Rulindo rakoze mugenzi wacu Janvier Meya ngira ngo mwabibonye mwabikomoje ariko kigaragara nuko mbere bakoraga urugendo bo barishimira ku myaka 26 ishize hariya kuri centre de santé cyangwa se ku kigo nderabuzima cya Burega bimeze neza ariko bakavuga ati n'ahandi hose se ubu buri murenge ufite centre de santé murateganya se no mu tugari kugira ngo murusheho kuborohereza yes ubundi buri murenge ufite ikigo nderabuzima sibyo murenge witwa Kinzuzi kandi ubundi gahunda nuko buri murenge wose yigira nabo biri mu igenamigambi ariko nta n'ikibazo gihari aho dushyize imbaraga ahubwo ni ukubaka poste de sante nk'uyu mwaka wonyine twujuje poste de sante 9 kandi zahise zitangira gukora ku buryo n'uyu mwaka utangiye tugiye kubaka izindi ku buryo 2024 buri kagari kazaba gafite ivuriro ritoya yaba ahavuye agahita ajya ku kigo nderabuzima birumvikana no gushyiramo abaganga kugira ngo mu by'ukuri nuhagera ubone serivisi ikindi ni ukongeraho biriya bikorwa remezo bijyanye naho ababyeyi babyarira ndetse na laboratwari nabyo tubifite muri gahunda ku buryo ubuzima mbona nta kibazo bifite mu karere ka Rulindo
Turagira dusatira musozo w'ikiganiro cyacu. Mwanya sinzi kudukundira ko twakira abantu ariko Trezor dufashe twakira abantu nka babiri gusa saa mbiri minota itanu turadusoje. Hagati aho kuba dukurikiye murahamagara kuri iyo nimero mubona muri screen ya televiziyo yanyu ni 0786 6685 3. Ikibazo cyifuzo cyangwa se igitekerezo ushaka kubaza umuyobozi w'akarere ka Rulindo Rwanda Mwiri Kayiranga, uyu ni umwanya ushobora kwita umubazamo akaba yagusubiza. Hagati ariko mbere yuko ubwuza turamwakira aradufasha ariko tugenda dusatira umusozo. Mwiriwe neza? Mwiriwe neza. Ninde tuvugana muherere he? Olivier uri igikorwa Rulindo. Ego. Turakumva ikibazo cyawe. Umuyobozi w'akarere. Uno muhanda uva kuri base ugera Tumba College ukomeza n'Itumba hirya. Ese nakuntu bazadukorera ubuvugizi bagashyiramo ku munsi w'isoko wenda hakaba hajyamo nka taxi para abagenzi kuko kujya guhabase birabangama kandi ibintu byinshi ariho bituruka. Urakoze cyane, reka gusubize arakumva. Nari ikindi kibazo kimwe. Ego. Kuri ya kampani itanga amazi. Amazi kuyabona biragoranye, sinzi niba bazadukorera ubuvugizi ku muntu wifuza amazi akaba yayabona bigoranye. Okay, urakoze cyane, reka gusubiza Olivier. Arakoze. Igikoni mu murenge wa Bushoki, ubwo ibijyanye no kuba abantu bashyiramo taxi ku munsi w'isoko, turaza kuvugana n'abafite amataxi hariya kuri base ku buryo bashobora kuzajya bashyiramo abagenzi bakabafasha. Ikindi impeshyi iratugora buriya Rulindo n'imisozi miremire, hari igihe amasoko aba yagabanutse. Ayatekesta ni kampani icunga amazi muri Rulindo. Mu by'ukuri ubwo turaza kureba haba hari ibindi bibazo bitandukanye ku buryo babafasha. Amazi ni ubuzima kandi twayashyizeho kugera mu by'ukuri abafashe. Urakoze cyane. Dusoza umwe turamwakira ko dusoza. Meya, muratubwira kuri iby'ubuzima twariho, amazi n'ubuzima mubikomojeho, twaratubwira ku bigo nderabuzima n'ama poste de sante ndetse n'ibitaro. Nk'umuntu kimwe munaduhurize no kurwanya COVID-19. Yes, murakoze. Kurwanya COVID-19 byo ni uruhare rwa muturage wo wa Rulindo wese n'abandi bahagana. Nagira ngo mbasabe twubahe amabwiriza, ni ya yandi ni ukwambara agapfukamunwa, no kutegerana tugasigamo ya ntera. Ikindi ni ugukaraba amazi n'isabune cyane. Ikindi turi gushyiramo imbaraga rero ni uko ahantu hose hari amasoko twe twahubatse amazi noneho imigezi ku buryo umuntu agenda agakaraba amazi n'isabune ku buryo bworoshye. Twararebye dusanga turiya twakandagira ukarabe tudahagije kandi tuzakumya kubyongera. Uruhande turi gushyira imbaraga ni ku nyubako z'ubuyobozi aho abaturage bahurira ku karere byararangiye, aho turi gushyira mu igenamigambi imirenge ndetse no kutugari ku buryo umuntu uzajya ahagera azajya akaraba, ndetse n'ibindi bigo bitandukanye byo mu karere. Ntabwo dushyiraho kandagira ukarabe, ahubwo hari uburyo bwo kubaka ama robine afatika ku buryo umuntu koko akaraba tugahashya iyi ndwara. Ni ubufatanye bwa buri wese, dukomeze dufatanye kandi tuzayitsinda. Mugira ubutumwa bwa nyuma mutanga dusoza. Jenero rero muvuga ngo urabona mufite akarere keza, nibyo bwaka karere ka Rulindo nyine murakabona ni keza, ubona imirenge nabo ngo bafashe bagira inyubako zisumbuyeho. Si murakoze. Karere ka Rulindo ni akarere keza gafite abaturage beza bumva tujya inama tugafatanya. Ubundi izina ry'ubutore turabadahigwa, ibikorwa byose tugerageza kudahigwa. Ubutumwa rero bwa nyuma nabaha nk'uko mubivuze turimo gusoza, no gukomeza tugafatanya ibikorwa ni ibyacu, tugasigasira ibyagezweho kandi ari nako dufatanya kongera ibikorwa dukeneye kugeraho. Tufatanije twese hamwe twabonye ko bishoboka ko dufite ubuyobozi bukuru bw'igihugu budufasha. Tuboneraho no gushimira umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda kuko imvugo y'ingiro iby'abanyarwanda yabo bemereye bose navuga ko byose byabagezeho, n'ibitaraza biri mu igenamigambi kandi biri hafi kubageraho. Meya, reka tubite tubashimira. Murakoze cyane kuba mwitabiriye ubutumire bwacu ndetse no kuba mugamaze kugaragariza abari badukurikiye mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse no hanze yacyo isura y'akarere mubereye umuyobozi. Mwakoze cyane. Mwakoze namwe BTN, muri aba mbere cyane. Arakoze cyane. Ni umuyobozi w'akarere ka Rulindo, ni Kayiranga Marwe Rulindo. Turi kumwe twarimo tureba isura y'akarere ka Rulindo. Tubashimire mwese rero, ubwo abandi mwari muri ku murongo guhamagara mutwihanganire, ntabwo umwanya udukundiye.
yarakoze kutugeza byinshi bitandukanye aba kubuhinzi n'ubworozi haba kubijyanye n'ibikorwa remezo kubijyanye n'ubuzima buvuzi ndetse n'amashuri n'ibindi bitandukanye biganisha ku iterambere ry'ubukungu muri aka karere ka Rulindo. Reka nshimire Tereza uramfashije ku buhanga bw'ibyuma generali Selesena Irushomo uko mbifurije gukomeza kunogerwa na gahunda BTN TV ikomeje kugenda ibageza mugire umugoroba mwiza. Akarere ka Rulindo ni kamwe mu turere dutanu tugize intara y'Amajyaruguru, akaba kari ku buso bwa kilometero kari 537, gafite ibirenge 17, ariyo Base, Burega, Ushuki, Buyoga, Cyinzuzi, Cyungo, Kinihira, Cyisaro, Masoro, Mbogo, Murambi, Ngoma, Tarabana, Rukozo, Rusiga, Shyorongi ndetse na Tumba. Abaturage b'aka karere ni abaturage barenga 287,381, bakaba batuye ku bucucike bwa kilometero kare 537. Aka karere ka Rulindo kandi gahana imbibi n'uturere dutanu aritwo Nyarugenge, Gasabo, Gicumbi, Burera, Gakenke ndetse na Kamonyi. Ubukungu bw'aka karere ahanini bushingiye ku buhinzi n'ubworozi. Ni akarere gafite ibikorwa nyaburanga birimo ikigo ndangamurage giherereye mu murenge wa Rusiga ahitwa ku kirenge cya Ruganzu, aho umwami Ruganzu wa kabiri Nduri yakandagije ikirenge kikayishushanya. Muri icyo kigo kandi hamurikirwamo ibikorwa bitandukanye bigaragaza umuco wo hambere mu gihe cy'ubwami ndetse n'imihango yakorwaga muri icyo gihe. Ruganzu wa kabiri Nduri yabaye umwami mu Rwanda kuva mu 1510 kugeza 1543. Mu karere ka Rulindo kandi uhasanga amahoteli meza ndetse n'andi mazu acumbikiramo abantu ku buryo uharaye ararahumeye ku mwuka mwiza ndetse agataha yifuza kuzahagaruka. Akarere ka Rulindo kandi gafite ibikorwa bizanira igihugu amadolari.